Gitafu mu minsi iri imbere do azasohora ingoma kandi muzabibona. Kandi ingoma ya Gitafu Mande muni hiti. Gitafu agiye gusohora indirimbo. Yego. Kandi iyi ndirimbo izaba nk'iserere. Ngenda kube ngo hari ahantu mvuye mbonye yagari i Kigali. Slim Jesus. Kambaye ikaze bakunzi bacu mbasuhuze mbifurize kugubwa neza muri mwese impande zitandukanye z'igihugu ni Raya Wiz Show ndetse na Slim Jesus TV. Hello. Meze neza waramutse. Ndashima. Muraho mwiriwe mwaramutse bitewe n'isaha undebeyeho aho uherereye hose ariko murakomeye. Mu ndebe kandi abana baje kuri TikTok bajyaga baza ngo muturebe kandi mudukunde. Cyangwa ngo mutapinga muzamuke ndi kubabona ngo gatanu ngo cakira uri abantu TikTok ariko abantu batangiye nago nyibyumva mbere igitangira ngumvaga wajyaga kumukumva umuntu ari muri ngo muzamuke ndi kubabona muzamuke ndababona sinzi iyo bazamukaga ngo mutapinga ngo mufate ngo faturiya ngo muvaneyo ngo karekura ngo icyo gihe bago tufada bagiserana ba Melody ngo yamumanuye undi ngo yamuzama ariko ngo bisigara amahoro nabonye n'abahanzi bose basigaye bari kuri za TikTok dukomeze rero basaba manigani yego dukomeze rero twagiye twinjira mu nkuru yacu wo bita ari video nabonye ndaza kwishyiramo ivuga kuwo bita Nyarwaya Yago arimo arahanura Nyarwaya Innocent ariko Yago ni umukozi w'Imana nuko mutabizi umukozi w'Imana murebe mwitegereze mu bantu bose Yago yahanuriye yego kwibyo hanuye bitasohoye byagiye bibaho pe urwa mbere je ntago yigize ampanurira yego oya ntiyigize ampanurira ariko abandi bose yahanuriye uwo bita Murungisabe yego ahanurira uwo bita Jihad yego ahanurira uwo bita Emirene yego ahanurira noneho ubuhanuzi bundi bugezweho n'ubu buhanuzi bwa Gitafu ejo bundi yarahanuye mbere yuko Gitafu asora indirimbo ngo aragitosa yego Yago araririmbye ati yarahanuye ati yego Gitafu agiye gusohora indirimbo yego kandi iyi ndirimbo izaba nk'iserere mu mitwe y'abantu benshi kandi ntago yarazi ko Gitafu arimo arabivuga abantu baramupinga babona nyine tu ntazi ibyarimo ariko se ntibyabaye byarabaye indirimbo ntiyabaye serere mu mitwe y'abantu yego gumamo ratasha nabonye ari kumwe na ejo bundi nabonye n'agafoto ari kumwe na Element ahubwo ari ahantu mubonye mu kanya nyamara Yago yaje yaje i Kigali yagari i Kigali oya yagari i Kigali pe yaje gukora iki ndakubwiza uko ngenda kube ngo hari ahantu mvuye mbonye Yago kandi hari n'amakuru kereka nimba ari umuntu wasa ariko Yago namubonye kuko mu minsi ishize hari live yakoze sibyo abwira abantu ngo agiye kugaruka hehe mu Rwanda kuronshinga ngo album ngiye hari ahantu mbonye Yago nyamara muri Kigali kure airport hubwo reka nukuri mukanya mvuye ariko Yago hari ahantu mubonye kwitane ku kibuga cy'indege kandi ari gusohoka muri ntuza mu ndege oya mu ndege se wamubona utari mu imbere ari gusohoka aho basohokera muri aho basohokera yego yakiriwe nandise jewe ntabwo urumva nagize nari ndimo ngenda nsohokamo nanjye meze nk'uri kujya mu kibuga mbona hasohotsemo umuntu umeze nka Yago afite n'ibikapu ariko hari abandi bantu bameze ariko Yago namubonye uko biri kose Yago yaje gushaka uri kubisanga wabiketse yagari i Kigali yego nyamara yagari i Kigali aje kureba Gitafu ngo bakorane indirimbo ariko nenozane oya ahubwo ejo nari nabonye yapostinze ifoto ari kumwe na Element ariko ati ibya nyuma ejo mwitegure ko dushobora gukorana indi ngoma kandi rega nakumbuye umwana yanakumbuye umwana n'ejo bundi bivuzeho kuri live yabivuzeho kuri live avuga abantu bagiye bamuhemukira avuga abantu bahemukiye umwana ndetse anavuga n'umuntu watutse umubyeyi we avuga ati njyewe reka nanabivuge avuga yaravuze ngo uwo bita Jihad ngo yatutse umubyeyi wanjye ndetse ngo icyo gihe Jihad njye nayo ngiye kumufungisha ngo banahuriye muri ribu amusaba imbabazi yego amusaba imbabazi kandi yagarazimu avuga ati Jihad reka ngubabarire ako Jihad yari no kuzisema none ubu yari kuzisemera ubu ngubu Jihad yego ibuzima arimo aka kanya ni ingaruka z'ibikorwa bye
ni ingaruka z'imitima myinshi yabojeje ayivusha amaraso Yego. yagiye imbere y'Imana irarira ari mu ngaruka z'ibikorwa bye yego kuko ntabwo ari Yago gusa rega ariko Yago yamwigirijeho nkano Yego. uribuka muri 2022 yego 2022 muribuka uyu nguyu Jihad yego a breaking inkuru ya Yago na Anita Pendo urabyibuka ko ariwe wazanye biriya bintu yego kandi mukuri amajwi yavugagaho nta foto yari irimo Byari n'ibihuha. sibyo? Byari byari ibihuha nyine ni ibintu yari Byari yapurinze ibihuha. gutyo gusa nta jwi ryari ririmo ngo umwe ahamagara undi ngo tuvuge ngo umwe yavuze ati Yago undi nawe Tanita we ngo Yego. twumve yuko amazina yabo arimo nta Yego. byari birimo nta foto yabo yari irimo we yafasha ibintu by'ibijwi yakuye ahantu Yego. arabizana biterekaho abyitirira Yago Yego. ari naho hantu hatangiriye inkundura na propaganda Yego. yo kwica izina rya Yago biriya bintu byakozwe igihe Yago yaratangiye kuzamuka inyenyeri ye yari yamajije kwaka Yego. Yago ari umunyamakuru umuntu wese atakwaka interview ngo ayimwime Yago buriya yazize ishyari ry'abantu Yago atangiye rwose ariko mubona nta kigo dufite turagifite ariko yagarutse agiye kubishyira ku murongo yavuze yuko ngo agiye gufata umwanya imyaka 3 Yego. ngo agakora ku ndirimbo ze ngo agahita agaruka noneho mu ntuza mu itangazamakuru Yego. akagaruka mu banyamakuru akagaruka ari umunyamakuru agateza intambwe cyangwa akongera kuzamura Impano. abahanzi Yego. uribuka Yago channel ye cyangwa se platform ye niyo Yego. yacagaho abahanzi nta muhanzi utarariri shemva nta mpyisi Ntawe. yagatasereye igikoma Yego. ahubwo nuko bose bagarutse bamurwanya Bagarutse bamuvuga baramuhinduka ariko Yago ntako atagize pe Yego. aba bose bamurwanyije Yago nta kindi kintu rega buriya Yago yazize Yago yazize gushayininga Yago yazize gushayininga Yego. Yago yazize kwaka araka cyane birenze urugero Yego. noneho atwika abanzi be baramugambanira Yego. irumuri rwe rwatwitse abanzi be Rwatwitse abanzi. baramugambanira batangira kuzana amajwi batangira kuzana propaganda ngo z'abakobwa ngo yateye inda batangira guhimba ibintu ngo ibi na biriya Yego. biriya byose ni ishyari n'urwango bari bafitiye Yago kuko babonaga arimo abacaho abacaho ariko nyamara biyibagiza yuko nabo samudi yabo izagera yego samudi yabo rero yarageze niba hamwe bote ku muriro bacanye bo ubwabo yego ni ukuvuga ngo bose byagiye bibakora uyu munsi rero ubwo n'ubundi twari turi kuvuga kuri iriya noza iriya videwo kubona Yago ashobora kuba yahanura ibintu bikaba akanditse ariko hari n'ibibi yagiye ahanurira abantu yego ubuhanuzi bwose ni ubuhanuzi ntabwo ariko buri n'ibibi bizamo rero nuko bavuga ngo nta muhanuzi wabo ariko Yago arimo umuhanuzi cyangwa nuko atitigisa ngo agire ngo buriya agize ngo mwamwemera agomba kuvuga indimi buriya avuze ngo ngo sharakatata mwamwemera ariko kuko aza akivugira atuje mubifata mukavuga ngo ngo ibintu ngo anywa nawe njya mbona mubyandikisha ibyo bintu ibyanywa ntacyo biba byamweretse icyerekezo kandi akakigeraho ubundi si utanywa n'indi twese ntitunywa oya ku isi hari umuntu ubaho utanywa buri wese aranywa kandi buri wese aba afite icyanywa yego kandi akunda none se rero mujye mumuvanaho induru apfa kuba ntawe aza gukomangira ku muryango iwanyu urumva ngo mpaho kubyumva ndabona naza mu Rwanda azaba hari kandi ahari ubu ari mu Rwanda biraza kumara iki kuri kariyeri rero kinini cyane natwe tugiye kongera kurya kurya gute nese tugiye kongera kubona platform rega hari abantu yagata hostinga kubera ko nyine bari on distance yego kandi hari abantu bajyaga kuririra kuri channel yiwe cyane oya hari uwavuze ngo tukira aho ngaho hari abavuze ngo Eminyawe sinzi umuntu abizanye ngo Eminyawe ngo kuba yarahemukiye Yago ngo biri mu bintu byamukozeho waragaruka ngo Eminyawe nawe birayigeza ahemukira Yago cyane Eminyawe se wazanye wa mukobwa bimwita ngo nimba ninde harya wandi uvuga ngo barabyaranye niwe wamuzanye kuri 3D ajye kora kuri 3D niwe wamuzanye uya mukobwa we na Jihad uriya mukobwa akunda kwicarana na Jihad kabisa abana bakabaga Yago none se urambwira yuko hari ubuhemu burenze ubwo rero nujya uhemuka ujye umenya ngo bitinde bitebuke icyo kintu kiba kizakugarukira yego niyo mpamvu biba biri kubagaruka yego ngo igihe bahereye baguhiga igihe bahereye bagutesha agaciro
uyu munsi Imana urarara uyibonye. ubu Yago nibwo agiye kwinjira mu bihe bye. njye nicecekeye ubu Yago nibwo agiye ngo abanzi bawe bagiye kumva inkuru baca umugongo kuko ibyo bagambiriye biteshejwe agaciro. Byateshejwe agaciro, bamwe bajyana gereza ibyabo, urumva bwa bugambanyi n'ibibeshyo bamushyiragaho babijyana gereza, abandi babiseberamo, abandi harahunga, abandi amagambo abari yagarukaho. Gusa icyo Imana itakoreye Yago ni iki? ngo igihe bahereye baguhiga, igihe bahereye bagutesha agaciro, uyu munsi Imana urarara uyibonye we. Yago namubonye i Kigali kandi mumwitege. ageze i Kigali. Mumwitege ibyo agiye kubakorera. Ubu iki nicyo gihe cya gihe Yago yajyaga ababwira ngo murindire igihe cyanjye. Yego. Ubu cyageze. Ni inkuru nziza kuri Yago n'abakunzi be bose cyane. So ubwo rero nuko nguko bimeze. Ubwo wo bita Nyarwayago aramutse yaje i Kigali byari byiza. Twakoze nanone tugenda ku buhanuzi yakoze kuri Gitafu. Wumvishe ko bita Gitafu Yago nubwo hano ngo azakwenda indirimbo ariko ntabwo yigeze hano ko aziba imyenda. Urumva ko bita Gitafu ni yibye imyenda. Yarayibye. Oya. Baramwambitse imyenda arayikomezanya. None se ibyo ni ukuyiba? Ni ukwitiza. Ntabwo ari ukwitiza kandi wumva mu magambo yavuga yuko bari bayimuhaye, ahubwo bo batanga ikintu bakisubira n'ububwa. Ntabwo bari bayimuhaye, ahubwo nuko wenda ataramenyereye ibintu byo kwambikwa kuri tele. Baramubwiye ngo nayijyane, yarabyivugiye ngo arangije ngo ajya no mu kiganiro arabivuga, aranabashima ko bamuhaye imyenda. None se ubwo baramubaza iki? Nyuma yo guhabwa ishimwe yo kwakira credit barashaka no kwisubiza ibyo bari bamuhaye ko yasubiza. Ariko biriya bintu ni ububwa pe. Imyenda nimba baramuhaye imyenda ese nimba bataranayimuhaye bakabona arayikunze bayimurekeye cyane ko nawe bayimwishyuye cyane nako nabo bamubyaje umusaruro. None se iriya ndirimbo ni iyabo? Bari kuyenjoyinga bayibyiniraho bayizamuraho amazina yabo, ni iyabo. Rero imyenda koko yakaba ibateranya na Gitafu, umuntu wamugira akamaro. Ewe ibibazo. Hanyuma rero urabona n'ubundi narendi kugira ngo tusoze tugane ku musozo, ariko none twigarukire ku buhanuzi ku Yago ndetse n'ibindi byose, no kuba agiye kugaruka mu Rwanda, aje kuronshinga ngo album yiwe nyuma yo kwanya ingoma cyangwa se nyuma yo koranya indirimbo na Paraso. Ariko igitamo cyamba yagikoze avuga ko hari abantu bamutengushye, ubu ngagiye kugaruka mu cya kabiri. Abamutengushye bose ariko wibuke ko bagarutse ubu bari kumwe na ahubwo se abantu bazakwirwamo. Ese rega muragira ngo muri kubica inyeri? Yago aramutse avuze ngo ateguye igitaramo, abantu bakitabira ku munsi wo kugaruka mu Rwanda, ku munsi wo kugaruka mu Rwanda baba ari benshi cyane, kubera yuko icyambere abantu bazi yuko abenshi harimo n'abanzi be kandi bakitabira, kuko bahurura bavuga ati ariko ni ibyanyabyora cyangwa baratubeshya, reka tujye kubyirebeshereza n'amaso, nguko abantu bari buburi tujye kubyirebeshereza n'amaso yacu. Ugasanga baje bazi ko baje kumukobera, kumbe baje kuzuza umubare banuzuza isezerano ry'Imana kuri we. Yagagiye kubakana, ahubwo nimureba nabi uzamujya imbere azashya. Yego. Ubuhanuzi cyo bivuga, ubuhanuzi bwawe nubwe buri gusohora. Erega nawe uko ibyo abandi yahanuye byasohoye, nawe ubibye nibwo bigiye gusohora. Nibwo bigiye gusohora. Abantu bose bakabona bakishima, bakabona Nyarwaya wabo yagarutse mu Rwanda. Yagiye afasha abahanzi benshi ba Bulldog n'abandi bose abamafaranga na Fireman. Yego, baragiye kungera iriya ndirimbo. Hari abantu bavuze ngo Yago ntazi kuririmba, najye iwabo nkajya numva barimo baracuranga indirimbo ye ngo mama dawari sinigeze nikoza nimbari nkunde nkorera yo madorari tipe wo mu cyaro uri sofaniye mama dawari. Yago ntujyane mu rukiko urangije indirimbo yawe. I'm just trying. Reka twene ku musozo w'ikiganiro cyacu, ni update. Ikiganiro byacu babiri gufi cyane, tuba tugira ngo namwe mubirebe mu gihe gitoya kitabagoye kandi mubikunde. So reka ngushimire wakoze cyane nawe.